rero ushyira umutima hamwe unsobanurire ubwo ibyo ari byo byose urumva wasobanukiye nawe ndabona utari umwana ngiye kukujyana kwa Kanani rero ndahakugeza bita wibera nahise numva nta handi hantu ufite ho kwerekeza ndavuga reka mbe ngumanye nawe cyane ko numvishe ko umugore we batandukanye ndavuga atari wenda tumara igihe kinini cyane byazatinda nanjye nkasimbura umugore genda gake ariko utitoneka watwe ibintu gahoro wandaya we gisa ndenda saga nk'iki cy'igisambanyi Ana karamenda kumva wanguka ubwo nanone koko ntago wari wasoza yes akusi gushaka mutoze ngehe ntabwo nagira n'impuhwe koko Ana nisubirishamo ushaka kugenda kandi pe ndanagushima wakoze hanyuma kugira ubucuti bwacu rero bukomere Ana urama nimero uranyumva uburyo ushobora kujya nkubona urukunyumva hanyuma nzagusura nawe uzasura ariko kugumana hano icyambere umwana w'umukobwa ejo hawe heza hapfa havuga uriya mukobwa kuri wa mugabo wari ufite umugore witwa gutya sishaka kuseba kabiri umbabarire kuko wenda naba naje nkubwira nabi mvuga kuri ndaya umbabarire ariko uburyo nabibonyemo nibwo buryo abaturanyi bari kugufatamo urukunyumva Ana uri kunyumva uburyo nabonyemo ko waba wasambanye na Matiyasi nibwo buryo n'abaturanyi bakubona hano bavuga kuri umugore wanjye kandi urabizi ntabwo iryo kosa narikora rero kugira ngo ukomeze kuba wowe nuko twaba inshuti ukigendera ku mahoro sishaka kugenda nkwirukanye nkusunika ariko uyu munsi ntabwo uri buharare nagerageje kuvuga gake basi mbabanda kwinginga ushaka iki hagarara hano aho turavugana nkureba neza ushaka iki ibyo mbwira byose nabyumva pe kandi ni ingenzi kuri wowe narabikora akumbanda kwinginze ntabwo nshaka gutandukana nawe ushaka gutandukana nanjye Ana warafashije unanyitaho uramesera ugira ute ariko ndeka sibyo basi yera ku byo nakoze byose nk'uko bivuze basi mama y'irwo ya nyuma Ana wisama y'irwo ya nyuma kuko uracyafite imyaka myinshi uracyari muto imyaka ufite ni mike imbere yawe hari ibyiza byinshi ariko wikwitera urubuga ndeka njyewe sebe ndeka mpangane n'ibibazo ahubwo nayo kugira ngo umane nawe agahe gato ntabwo bishoboka Ana mbora ndakwinginze Kanani mbora ndakwinginze umamahirwe ngumane nawe uzi amateka y'izina Kanani uyazi amahirwe nguha nayo kubaho udafite igisebo muri rubanda kandi nayo kubaho njye nawe tukagirana ubushuti sibyo urukunyumva ariko nukomeza kuguhatiriza umutima wanjye biratuma uva hano nabi wakoze ikosa unyambarira umwambaro w'umugore ntari kubabariye ariko nanjye mbabarira ugenda kandi ugenda utandakariye wafashije uri mu muhanda ugenda urugendo rwawe dore rwarasubitswe genda rero ndagusabye kandi genda Kanani ndakwinginze genda uzane igikapu cyawe ugende basi ndakwinginze basi ntabwo nshobora kugenda mbabarira Ana ndabyumva wandakariye kuko nambaye umwambaro wa madamu wawe ariko basi ikosa nakoze naryebe nayisaba imbabazi ngiye kugusohora ngende mbikuzanye ntabwo ngende mbora ndakwinginze aho Kanani wahosheje uburakari avuta none kariko imbabarana nabyibagiwe Ana warafashije ndabizi
sibyo nakubwiye ko mbizi sinabyibagiwe ndetse niba ubyibuka hano ubugiye gato iminota 2 sanga umaze kubifunga ibintu byawe byose 2 kuko mubabarira Nese ubundi tuhanga ko tuganirira mu nzu no kubera iki ahubwo uvugaga uri impamvu nkuzanye aha ngaha nyine ni ukugira ngo ndebe ko nawe atankurikiranye ko dufitanye ibibazo muri iyi minsi ntabwo tumeranye neza cyafite ubwoba ntabwo yagukurikiye ntabwo yaza hano rero niyo mpamvu nkuzanye aha ngaha kugira ngo tuganire kuri bya bibazo byarakomeje cyangwa ngubu ejo bundi kanani yaragiye kunyirukana ansora mu nzu nabi cyane ariko yaransoye kuva cyagiye nuva mu rugo wa munsi nahavaga yego wa munsi wahavaga wabaye w'amateka mbese ntabwo wabyumva buriya yaketse ibindi ariko nabona gake yaketse ibindi n'ubundi yaketse ko naryamanye nawe arabona umuntu w'umusaza nkanjye koko hari uwo kuza gusambanira mu rugo naramusobanuriye ngerageza kumusobanurira umva nkoresha ibiti byose ariko yanze kunyumva rero ejo bundi agira cyangwa mvira mu rugo genda kandi urabizi ko aragana nakubwiye ibibazo byanjye urabizi nisobanye meruka mumfasha basi mu buryo bw'ibanga ku buryo atabimenya ariko si wowe ibintu byawe rero nagufasha nk'umuntu mukuru ariko nawe sinzi imigambi yawe ese urashaka kuba umugore urashaka waba nawe uje nk'aba bagore b'inkonkobotsi baba baje gutekinika abagabo none sinzi nakubwiye icyo cyanjye ndi imfubyi nyine nakumvise kuri imfubyi nagufasha ariko ndagufasha kubona umugabo koko cyangwa nagufasha no mu bundi buzima ukagira ubundi buryo ubaho icyangombwa ni umugabo uri kubona ntabwo ntandi mahitamo ufite na rubongero mfite wamfasha nyine kanani ukamuganiriza niyo nawe umugore nta kibazo urumva washobora kuba umugore rego ubuzima nta kintu utagukoresha mubyeyi we kanani rero nanjye buriya nubwo aba nkekakeka ariko ndamukunda ni inshuti twabanye igihe ariko ngiye kubitwara buke buke nanjye wabonye ko atanyizera gutyo mba mbona ducengacengana ariko ntabwo ari byo byari bikwiye abantu b'abagabo ngiye kugerageza mu ngufashe mbahuze nubwo agiye atanyumva ariko ndabizi ko azanyumva abagabo nicyo tubaneho tugomba kumvikana buke buke ndabitwara buke buke ntumve n'igitekerezo niba kibasha gutekereza umugore we niba nawe hari icyo nagufasha ukaba umugore ariko nawe akeneye umugore akeneye umuntu umugore kumutekereza kuko aramutekereza buri munsi ndetse none urumva uzaba muri ubwo buzima nabyihanganira bw'umugabo utekereza umugore yabuze wowe ukaza gusiba icyo cyuho urumva uzabishobora mpamya neza ko impamvu amutekereza ari uko nyine yagiye akagenda muri uriya buryo rero nanjye mbaye nciye bugufi nkamwubaha cyangwa se ndabizi nzagerageza azamwibagirwa nzagerageza nkore uburyo ki namumwibagiza kandi bizakunda hari ishuri rikomeye bisaba kwihangana mu rugo ni ukwitonda ukitwararika ukamenya mu rugo tugomba kubana gutya tugomba kubigenza gutya mbese urugo ni urugo ntabwo ari bya bindi byawe wigengaga niba uje gutekinika rero kandi nabyo ntibizakugwa amahoro ntabwo naje gutekinika ahubwo uranyemerera nyine ugenda ubingiremo nk'umuntu mukuru none se ko ubwawe wumva kanani umukunda njye naramukunda none se ubona byibura hari akajisho kureba nawe ntabwo byabura hari ukuntu ajya agira gutya ariko nyine ukuntu wazikuramo kugira ngo igipangu cyawe gikenewe none aya marembo ushaka wayahindura
mama yakuyahindura uri kubona uno mugabo uri kumubona